Alright, mbanje kugusuhuza na guhikaze wowe ukurikiye Sogo TV show. Wowe ukomeje kurarikira inkuru zigiye zitandukanye ndetse n'amakuru ya entertainment mu Rwanda agenda acicikana kuri icano nizere ko ukomeje kugubwa neza cyane. Nizere ko uwiteka akomeje kubana nawe muri gahunda zawe za buri munsi. Ariko niba utarakana subscribe ndagusaba kubanza ukayikanda kugira ngo uje ukurikirana inkuru zigiye zitandukanye tuzatukugezaho umunsi ku munsi. Amateka abastari mutamenye, inkuru ziba zagizwe ibanga cyangwa se amakuru yabagizwe ibanga nahangaho zazo yasanga kuri Sogo TV show. Icyo usabwa rero ni ugukanda subscribe, ukanda no kukazogera cyangwa se kuri notification kugira ngo ujye ukurikirana inkuru zigiye zitandukanye ndetse n'amakuru aho yagezwe ibanga, amakuru ya entertainment mu Rwanda, amakuru kuba star ukunda ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye kandi byiza. Kuri uyu munsi wa none rero tugiye kugaruka ku musore witwa Nyarwaya Innocent wamamaye cyane ku izina nka Yago. Uyu musore rero Yago akaba ari n'umunyamakuru. Yago yiswe Yago kugira ngo abe umunyamakuru cyangwa se kugira ngo wenda kugira ngo supporting izina rye abe umunyamakuru. Yago rero wabaye umunyamakuru kuva kera cyane. Uyu musore Yago akaba nakorera kuri YouTube channel ye yitwa Yago TV show. Mu minsi yatambutse cyangwa se mu gihe cyatambutse mu myaka yashize Yago yakoreye kuri TV yitwa Goodrich murayizi cyane, niyo yakoreragaho akora ibiganiro byiza cyane, atumira abastari bagiye batandukanye, atumira ba Marina abastari bagiye batandukanye kandi bari bamamaye muri iyo myaka cyangwa se muri icyo kigihe, muri icyo gihe abastari bari bamamaye cyangwa se bakunzwe yarabatumiraga cyane. Kugeza ubu ngubu Yago abastari cyangwa se abastari bari kuri list yagiye atumira kandi bakunzwe cyane mu Rwanda harimo ba Mico, Amajino, Res ndetse n'abandi bagiye batandukanye, abaproducer bagiye batandukanye bakora imiziki ba Element ndetse n'abandi bagiye batandukanye mwagiye mubona. Uyu munyamakuru rero si ibyo gusa bimuranga, ikindi kimuranga nta kindi ni umutima wo gufasha cyangwa se ari kenshi na kenshi akunda kugaragara ari gufasha abantu, kenshi na kenshi akunda kugaragara ari mu biganiro byatuma buri muntu wenda cyangwa se umuntu uri mu kibazo yamukura mu buzima bumwe akamushyira mu bundi. Kugeza ubu ngubu amakuru ahari yizewe kandi ijana ku ijana. Ubu ngubu hari abarya, hari abambara neza, ubu ngubu hari abatuye heza babikesha uyu munyamakuru Yago. Uyu munyamakuru rero Yago ukibyumva uhita utekereza ati se ni umuntu ubwoko koki cyangwa se ni umuntu bwoko ki, yashinzwe iki, afite akazi kameze gute. Yago rero nago ari umuntu urenze cyangwa se nago ari umuntu ku giti cyacu wenda cyangwa se ku giti cy'abantu yafashije ararenze cyane cyangwa se bamufata nka papa, bamwe bamufata nka papa abandi bamufata nk'umubyeyi ukomeye cyane kuri bo. Yago rero cyangwa se Nyarwaya Innocent kuri ubu ngubu hari abantu benshi yafashije, kuri ubu ngubu hari abantu benshi yahinduriye ubuzima. Gusa Yago ni umuntu rwose ukunda gufasha, ni umusore ukunda kugaragara cyane ari gufasha abantu. Kuri uyu munsi rero kuri itariki ya 9 Yago yakoze ubukwe cyangwa se yasezeranye imbere y'Imana ndetse n'imbere y'amategeko ndetse n'uwitwa yasezeranye n'umukobwa witwa Mutoni Arine. Uyu mukobwa rero Mutoni Arine ntago yari atuye mu Rwanda, yari muri iyi minsi yabaga mu Bufaransa mu gihe ku mpamvu z'akazi. Uyu munyamakuru rero Yago yaje gusezerana imbere y'Imana ndetse n'imbere y'amategeko n'ubu yitwa Mutoni Arine, baje gusezerana byeruye cyangwa se basezeranye bihanitse cyangwa se basezeranye imbere y'Imana ndetse n'imbere y'amategeko n'uwitwa Mutoni Arine. Uyu mukobwa rero w'ikizungerezi, uyu mukobwa w'umukire cyane ukora muri kampani icuruza imodoka mu Bufaransa, ni ukumva ko ni umukobwa rwose uhagaze neza ku by'amafaranga. Yago rero cyangwa se Nyarwaya Innocent nawe ahagaze neza ku by'amafaranga, ni umukire cyane, ni umukire ku rwego rwo hejuru, kuko n'ibikorwa agenda akora hirya no hino ugenda yuko cyangwa se bigaragaza yuko afite amafaranga cyangwa se afite umutima wo gufasha. Uyu musore rero kuri ubu ngubu agiye kwitwa Papa Bebe ndetse n'uwitwa Mutoni Arine nawe yitwe Mama Bebe. Kuri ubu ngubu rero Yago yasezeranye imbere y'Imana ndetse n'imbere y'amategeko n'uwitwa Mutoni Arine, nkuko nawe uri kubyibonera rwose. Byari byiza cyane, byari byiza cyane uko Yago yambaye. Ubundi ntabwo Yago akunda kugaragara yambaye costume cyangwa se ntabwo akunda kugaragara yambaye gutya, ariko rwose yaraberewe cyane. Yago yarabereye cyane, yaraberewe cyane, twaryaga show. Ariko iyi nkuru hagati aho ngaho, ubukwe bwa Yago bwe bwa
bwagizwe ibanga. Ese nihe mpamvu yatumye ubukwe bwagizwe ibanga? Impamvu yatumye ubuna ubukwe bwagizwe ibanga na yindi nuko uwitwa yagoye yabanje gutandukana n'umukunzi we n'umukunzi we byeruye rwose baratandukana ariko babigira ibanga. Mu gukora ubukwe rero kugira ngo abafana bataza gutera komanteri nyinshi cyane kugira abantu bataza gutera komanteri nyinshi cyane kandi zitari nziza, yagwehisemo gutumira umuryango we n'umukobwa atumira umuryango, yago atumira inshuti ze za hafi, atumira abantu b'ingenzi kuri we mu buzima bwe, arabatumira barangije baza mu bukwe bwe. Bakimara kugira mu bukwe bwe rero ariko nago habura kirogoya cyangwa se nago habura kidobza ifataga foto kamwe gusa cyangwa se ifata video. Akimara gufata video umuntu yahise ayipostinga ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye twita Instagram ibigiye bitandukanye rwose na YouTube kageraho. Ubu ngubu rero yago mara barezwa mu bantu nabo bafite abagore gusa yago n'umusore ugifite ufite imyaka 28 y'amavuko, ya umukobwa we yarafite imyaka 25 y'amavuko. Bashakanye rwose basa nkaho bangana, bashakanye kandi baberanye, n'umukobwa mwiza cyane nkuko nawe uri kubyibonera, n'umukobwa baberanye cyane, n'umukobwa rwose twavuga yuko aberanye n'uwitwa yago cyangwa se Nyarwaya Innocent. Nyarwaya Innocent rero yatumiye aba umuryango we papa we barumuna we bashiki be ndetse na mama we rwose barabatumira, ndetse n'umukobwa atumira n'ababambariye muri make nyine ubwo ngubwo n'inshuti za hafi za yago nazo zaje muri uyu muri ubu bukwe. Yago rero ubukwe bwe rwose rwari bwiza cyane, muri make twaryaga show, muri make show rwose yari nyinshi cyane, umuriro wari umuriro, byishimo byaroye byishimo rwose. Twavuga yuko ubukwe bwa yago bwasize byinshi cyane. Gusa abakobwa muri ubu bukwe hari abakobwa be barimo cyangwa se harababaye bitabiriye buno bukwe. Bakimara gupostinga amafoto ubukwe rwose butaranatangira batarajya no muri reception rwose bakiri batarajya n'imbere y'Imana muri make. Ubwo ngo nyine muri make bari bakiri kwitegura, umuhungu yarari kwambara n'umukobwa ari kwambara. Ubwo rero mu gihe bari kwambara bahise bapostinga na yago rero uko yiyemeje ngo ubukwe buraba mu ibanga buhita noneho buhita bo mu kajagari, abantu bose batangira kubimenya. Yago rero nubwo yabitangaje ariko abantu benshi be bishimye cyane, abantu benshi be banezerewe. Aba bakobwa rero baye bayitabiriye buno bukwe cyangwa se aba bakobwa bari baye baje muri ubu bukwe barize cyane. Niba ari ibyishimo cyangwa se niba ari umunezero ntago tubizi, gusa ibi amarira n'ibyishimo byaye bivanze rwose mu bukwe bwa inkuru rero y'uyu munsi yari yo ngiyo. Inkuru rwose twavuga yuko bamwe bishimye cyane kubera uyu munyamakuru yago yaba yerekanye umukunzi we ndetse yakaba yamwerekanye mu gihe cyiza, bakaba basezeranye imbere y'Imana ndetse n'imbere y'amategeko. Yago yaramaze gukura rwose, twavuga yuko imyaka yo gushaka yarayigejeje imyaka 28 ntago ari mike rwose. Yago rero yashakanye n'uwitwa Mutoni Aline, bakoranye rwose ubukwe bwiza cyane, bakoranye ubukwe bwiza cyane, twavuga yuko ari ubukwe bwateje imagara mu mujyi wa Kigali. Yago rero nubwo yakoranye ubukwe na Mutoni Aline ariko yayabigize ibanga, gusa nka ya Sogo TV show yayabigiyemo rwose. Sogo TV show yabigiyemo rwose kandi ibazanira amakuru meza ku gihe. Yago rero inkuru rwose yatangaje muri aya masaha ariko akaba yayabigize ibanga, niyo ngiye rwose nuko yamaze gusezerana imbere y'Imana ndetse n'imbere y'amategeko. Kisabwa rero ni ugukanda subscribe, ugakanda like, ugakanda share, ugahesheranga mu nshuti zawe inkuru, inshuti zawe we zikayimenya. Ciao ciao, God bless all.